tugiye kureba ni iki Imana ivuga kuri stress. Icya mbere, Matayo 11:28 haravuga ngo mwese abarushe n'abaremerewe nimuze munsange mbaruhure. Icya mbere Imana ivuga kuri stress iravuga ngo ntugire ubwoba, binzanire. Cyakora Yesu yahamagaye abarushe, abumva bagifite imbaraga zo kwigwariza bo bagerageza, ariko abarushe bakwiye kuza kuri Yesu akabaruhura. Icya kabiri Imana ivuga kuri stress kiravuga ngo tegereza wihanganye. Zaburi 27:13 haravuga ngo mba nararabye ntizera ko nzarebera kugira neza kuwiteka mu isi y'ababaho. Kwiye gutegereza wihanganye. Icya gatatu, tanga imbabazi wirinde inzika. Luka 6:35 haravuga ngo ahubwo mukunda abanzi banyu mubagirire neza, muguriza abantu mudatekereza ko bazabishura, nibwo ingorane zanyu zizaba nyinshi, namwe muzaba abana bisumba byose kuko igirira neza ababi n'indashima. Ndagerageza kubigisha nko mu ishuri. Tugiye kuganira icyo Imana ivuga kuri stress. Imana ivuga kuri stress. Stress mu Kinyarwanda ciza ni umujagararo. Umujagararo w'ibitekerezo. Nicyo tugiye kuganira. Wava wibwira ngo ntibyanditse muri Bibiliya, turaza kubisangamo. Abantu benshi muri iki gihe bafite stress, bafite umujagararo w'ibitekerezo, ariko kugira ngo ukire bisaba kubanza kwimenya wowe ubwawe. Kubanza kwimenya ni ikintu cy'ingenzi. Igihe Abisirayeli bajya gutata, abatasi 10 bajya gutata, bagarutse bavuze inkuru iteye ubwoba. Baravuze ngo batureba tumeze nk'inzige kandi natwe niko twibona. Ngo barabagabo bareba banaki, noneho ngo bakabona bameze nk'inzige n'abakaba ariko bibona. Numva nshaka kukubaza ngo wowe ubona ute imbere ya Goliath yitwa stress? Wewe wibona ute? Mu kinyejana ca 6 umushinwa yitwa Lao yaravuze ngo umuntu aza abandi ni umunyabwenge, ariko umuntu yiyizi ni umuhanga. Umuntu aza abandi ni umunyabwenge, ariko uyiziwe ni umuhanga. Nagamba mbabwire ko ingwara abantu bagwaye inyinshi zifite isoko imwe yitwa stress. Ingwara nyinshi abantu bagwaye zikomoka kuri stress. Hanyuma muri iki gihe umuntu ashobora kuvuga ibintu byinshi stress ikomokaho, umujagararo mu bitekerezo ukomokaho. Icya mbere ni conflict ziba mu ngo. Abantu babaho muri conflict, babaho mu makimbirane. N'ubukene nabwo butera stress. Umuntu yize akamara imyaka 8 atarakorera n'igihumbi, kandi wenda yizi wabo bagurishije ihene n'isambu, yarazi ko azahitaramira abo bavukana, akaba kubisa imyaka nta kazi. Ndabizi ko abaye muri stress. Ariko nanone n'akazi kenshi nako gatera stress. Ikindi navuze ni isenyuka ry'ingo. Urubyiruko rwinshi rurimo gutinya gushaka kubera ingo ziri gusenyuka. Baravuga ngo ndubaka ngo bigende bite n'izubatswe bimeze nabi. Iyo umuntu yavukiye mu rugo rubi biramugora kugira igicapo cy'urugo rwiza, kubera ko abayumva nyene gushaka bidafite igisobanuro. Abana kera byari umugisha, ariko kuri ubu nabyo bizana stress. Rimwe narindi Rubavu mbona abantu uwo munsi wari umunsi wo gusura Iwawa, mbona amamodoka paritse hariya i Rubavu. Ubwoba buranyica. Banza nta modoka yoroheje yari irimo, zari imodoka zihenze. Ubwo birumvikana ko zavuye mu ngo zifashije. Kera Iwawa hajyaga abantu bose, ubu habaye VIP. Habaye ahantu hakomeye, mbese kujyayo ni ubuntu bugiriwe. Icyo nagira ngo mvuge ni iki: uburere bw'abana nabwo busigaye buzana stress. Umwana agora ari muto, ariko niyo atangiye adolescence nabwo bishobora kugutera stress. Ikindi kitera stress ni ikibazo kijyanye n'ubuzima, amagara y'abantu. Abantu benshi bafite inkuru mbi zivuga twagusanzemo diabete, twagusanzemo umutima, twagusanzemo kanseri, twagusanzemo prostate, twagusanzemo. Ibyo bintu bitera stress. Ikindi gitera stress ni ugutabwa.
umuntu yavutse kugira ngo yakigwe, akundwe, ahabwe agaciro, abeho mu muryango ameze neza. Ariko ibyo duhura nabyo ibyinshi ni ugutabwa, ni ukutemerwa, ni ukutakigwa. Yewe na hano mu rusengero abantu bahungira mu rusengero baraburiye urukundo mu muryango no muri sosiyete, bakaza hano ariho hantu honyine basigaranye amahirwe kugira ngo bakundwe. Ariko birababaje ko iyo ubukwe bw'umukire bwabaye twese tuba duhari, ubw'umukene butaha wenyine. Iyo umukire yabyaye twese tujya kumuhemba, umukene iyo yabyaye arihemba. Ibyo nabyo bitera stress, kuburira urukundo aho waje urushaka. Ikirere n'ibidukikije nabyo bitera stress. Ubushize imvura ishize i Rubavu yishe abantu 150, isenya amazu arenze 5,000. Ntimutekereza ko abantu bari baturiye uriya mugezi bari baguwe neza. Bamaze iminsi bimura abantu ahantu mu manegeka bashobora guhura n'ibyago kubera imvura. Abantu bafite stress kubera ibidukikije byigaragambije. Inkuba zikubita abantu, hari ibyago byinshi nyene biterwa nuko ikirere cihindurije. Ikindi gitera stress ni uguhora wimuka. Guhora wimuka bitera stress. Iyo umuntu ahora yimuka agera igihe ntavuge naho yimukiye. Kubera ko bakubonye mu myaka 2 ishize, uyu mwaka sihuri, ntabwo ari ibintu byoroshe. Nabonye mu ibarura ry'ubushize, nabonye sinibuka neza imibare, ninyivuga nabi mubabarire, nabonye ko abantu bafite amazu yabo muri Kigali batageze kuri 40%. Hanyuma barenze 60 na bose barakodesha. Gukodesha ntabwo ari ibintu byoroshe. Yego biterwa n'ukodeshereje. Hanyuma hari uburyo bubiri abantu bifata imbere ya stress. Uburyo bwa mbere ni uguhangana n'ico kintu wahuye naco, n'uburemere bwacu kemera kugiye kugwana nabyo. Uburyo bwa kabiri ni uguhunga. Ubu buryo bwombi nubona umuntu yabukoresheje ntukamucira urubanza. Iyo umuntu ari harahangana nibimubaho, niyo mahitamwo ye, aba yumva afite imbaraga zo guhangana. Kandi umuntu nanahunga nabwo ntukamucira urubanza, kubera ko nibwo buryo yumva bwamufasha. Hari igihe umuntu avuga ibyamubayeho tukavuga ngo ariko ntugakabye, ngo ntukabe umunyantege nke, ntugakine n'amarangamutima y'umuntu ababaye. Iyo umuntu yahuye n'umujagararo ni aba yahuye nabyo nyine. Hanyuma hano hejuru y'impyiko habaho umusemburo witwa adrenaline. Iyo umuntu ahuye n'ikintu kiremereye kidakwigwa mu marangamutima, tutangira gutonyanga mu maraso, itutangira kujya mu maraso. Uyu musemburo uza kuki? Ni igihe umuntu ahuye n'ikintu kidakwigwa mu marangamutima. Umutima ntabwo ari ikintu kinini. Hanyuma ndebera muri aka kantu hano, ndebera duteruye imeza twayiterekamwe bigakunda. Imana uburyo yaremye ubwonko hari ibintu butakira. Nta muntu yakira gucibwa inyuma n'uwo bashakanye, nta muntu yakira guhomba, nta muntu yakira kugwara, ibyo bintu ntibifite aho bikwigwa. Noneho hari igihe duhatira abantu kubyinjizamo ntitumenye ko ubwonko buri gushwanyuka. Ihangane nawe ntugakabye, wirira kubera ikatarira. Uzi iyo kubisa umwana ukamubwira ngo nturire, uzi ikintu bumukoreye. Ubundi kurira ni santima zigomba gusohoka. Iyo rero atarize ahita agira hemorrhage interne, ahita aviramo imbere. Ibyago bitunguranye bituma adrenaline iza. Iyo uronse n'ikintu gisha utari witeze, reka mbaho urugero. Umuntu ashobora kubona akazi bakamuhabwa bakamubwira ngo waba tukugize runaka, agatavuga ngo ngewe, kumva buzi ibyo avuga, kubera ko iyo habaye ibyishimo birenze nabwo adrenaline iraza. N'igihe ubangamiwe nabwo bishobora kuzanira ikibazo. Turavuga uko umuntu yakira stress cyangwa uko yayijera. Hari ibimenyetso byihuta kwigaragaza iyo umuntu afite stress, afite umujagararo mu bitekerezo. Icambere, umutima uratera cyane. Umutima utera vuba vuba. Ubundi uburyo Imana
yafutse umutima, uburyo utera ntabwo tuwumva, utera muri silence. Hanyuma iyo uhuye n'ikintu gituma adrenaline ijya mu maraso, umutima uhita utera cyane, ukavuga ukawumva nawe. Ikindi ni uguhumeka insigane. Ikindi imitsi iraranda ku mubiri. Ikindi hano mu mboni y'ijisho harabyimba. Ubu nyujije amaso mu maso yanyu ushobora kumenya umuntu ufite stress. Mu mboni y'ijisho harabyimba. Umuntu agira uruhagarara. No ku mubiri ushobora kureba umuntu ukareba uruhu rwe ukamenya niba afite ikibazo. Hanyuma ngiye kubabwira ingero nke z'abantu bagize stress muri Bibiliya. Uwa mbere ni Yobu. Yari afite umuryango mwiza cyane, yari afite ubutunzi. Umunsi umwe yumva inkuru mbi zikurikiranye, abana bawe 10 bose barapfuye, ubutunzi bwawe bwose, ingamiya, intama n'inka byose barabinyaze, abungere babicisha inkota, hanyuma n'imirima yose bayisaruye. Inshuti ze zije kumusura baramubwiye ngo nta muntu yaba ari umukiranutsi ngo Imana imuhane nk'uko iguhanye, ni ibyaha byinshi wakoze. Hanyuma umudamu we aramubwira ngo icyaruta watuka Imana ugapfuka vuba. Murumva stress yari arimo. Yageze ubwo abaza Imana ngo kuki umburanye. Iyo tugiye gusenga ntabwo tukwiye gusenga muri protokole ivuga ngo ndagushima Mana ngo kuko uri mwiza. Iyo ni imitekerereze y'idini. Ujye usohora amarangamutima yose uko yakabaye, ubwira Imana ngo Mana simbyumva. Gusenga ni ukubwira, ni ugusohora amarangamutima yawe yose ukayabwira Imana uko yakabaye. Naho nusenga giti cingaza marumbu samba itarumba kubera ko ari wumvishe basenga mu rusengero, nta uzaba utandukane ndakuramutsa na bya bindi byose. Gusenga no gusohora amarangamutima yawe uko yakabaye. Nagira ngo mbibutse ko gusenga ndaza kubigarukaho. Dawidi nawe yagize stress. Ibaze gusigwa n'Imana ugasubira mu ishamba kuragira, kandi wasigiwe kuba umwana. Usabami baba inyuma y'intama cyangwa baba muri Palais Royal. Igihe yica Goliyati yarazi ko aruhutse kuko bari bamusezerana ibintu bitatu: umukobwa w'umwami, ubutunzi bwinshi, n'inzu ya se ko bayikuraho umusoro. Ibyo bintu byose ntaco yabonye. Umukobwa baramumuhaye, nyuma y'iminsi 3 arahunga. Yamaze imyaka 10 mu buvumo bwa Adulamu. Abagiye muri Isirayeli ni haruguru y'inyanja y'umunyu, nta mazi ahaba. Mu buvumo bwa Adulamu abantu bamusanzeyo ni imfubyi n'abahigwa n'abinuba n'abanyamadeni n'abafite intimba mu mutima. Nta muri sansiye, nta umushigikira, nta wifashije gutunga abantu 400 udafite ico bagaburira, uri impunzi mu buvumo. Kera mu gushingura bashingura mu buvumo kubera ko kubona imva muri Isirayeli biragoye. Zagirwa n'abakire b'abahego. Aho hantu mumva Dawidi yamaze imyaka 10 abana n'intumbi mu bapfuye. Sinzi niba mwumva stress ukuntu yanganaga. Yirirwa ahunga buri munsi. Yigeze kwandika muri Zaburi 142 avuga ngo ndatakishiriza Uwiteka ijwi ryanje, ndingingisha Uwiteka ijwi ryanje. Nubona umuntu ataka ntukamucira urubanza, hari gihe bari muri stress, abafite umujagararo w'ibyo ari kunyuraho. Undi nshaka kubabwira ni Mose yahuye no gucishwa bugufi. Iyo tuvuze Mose arigiye mutumba ico bivuze. Reka mpere kuri Egiputa. Egiputa yari imeze nka Amerika y'ubu, bari empire iyoboye ibihugu 120. Hanyuma Mose yize amashuri meza yose yo muri Egiputa. Ikindi yari umusirikare mukuru kuko yigeze gutsinda Ethiopia ayoboye ingabo. Ikindi bamutegura kuzavamwo Farao butaha. Ni nk'umuntu yaba yitwara gutwara Amerika y'ubu. Uwo muntu ari kuri urwo rwego akisanga agiye kuragira intama zitarize mu butayu imyaka 40. Gucishwa bugufi, munsi ya bugufi sinzi uko bahita. Aho mu butayu mvuze yabaga iyo hashushe harenza dogere 40, iyo hakonje haba munsi ya 0. Nta nzu yabagamo, yabaga mu ihema. Igihe Imana yamutoranya ngo ajye gukura Abisirayeli muri Egiputa, yahuye na resistance ikomeye ya Farao. Farao bwari ubwami bukomeye, yitamuhanisha ibihano 10 bikomeye kwa kundi, ntabwo ari gupfa kubarekura. Namutekeze ikintu cyahagurukije Imana mu ijuru.
hanyuma ikindi mu butayu yasabwa kubaha amazi n'ibindi byose, abibuze baramwitotombera. Bene wabo abagiye gukurayo nibo baswe kumutera amabuye, bamwitotombeye inshuro zirenze 52. hanyuma bene wabo bo mu nda bo hafi, abo bakorana umurimo w'Imana, mushiki we na mukuru, abo nibo bamugirira ishari kugeza ubwo Imana imutabaza kubateza ibibembe. Mwagira ngo ibibazo biba hari inyuma honyine, na hano ku ntebe z'imbere ntabwo bihakangwa. Mose yageze ubwo anyuranya n'icyo Imana ishaka. Kubera iki? Yari afite stress yo ku kigero kiri hejuru. Undi nshaka kubabwira ni Petero, yagize stress. Yesu yakundana na Petero yigeze kumubwira ko akunda Yesu atashabihindura. Wenda tubifate nk'uko umugabo akundana n'umugore, baba bazi ko bazatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse. Ariko muri stress hari ubwo abantu bahindukana. Yesu yigeze kubwira Petero ko inkoko itarabika ari bumwihakane 3. Kandi byarabaye, yihakanye uwo akunda. Igihe byaba Petero yabonye ko atakiri umuntu ukwiriye, agira isoni, arahunga, ajya inyuma, ariherera, ararira. Petero kuko Yesu yamukundaga yaje kumusubizamo intege. Aramubwira urankunda, aragira abana b'intama. Ariko yaramaze igihe muri stress. Undi nshaka kubabwira ni Esteri. Esteri yari umukobwa mumwe mu banyagano bari Babuloni. Tekereza kumva inkuru ko ubwoko bwanyu bugiye gukorerwa genocide mu bihugu 120 udafite ico bikoraho. Imyaka yose yaramaranye n'umwami, ntabwo yigeze avuga ko ari umuheburayo kazi. Kumva inkuru mbi kuri ico kigero ntabwo bikwigwa mu marangamutima, bitera umujagararo. Igihe yamenye ko ntaco ari bubikoreho, yasabye amasengesho y'iminsi 3. Uzi ukuntu Bibiliya ivuga, ubabaye nasenge, hanyuma uwishimye aririmbe. Twebwe turabivanga. Umuntu wa South Africa yaje hano gutaha ubukwe, hanyuma kiri hano umuntu w'inshuti ye apfusha umuntu, aherekeza rusororo gushingura, areba ukuntu abantu bifata mu bukwe no mu kiriyo, avuza induru. Aravuga ati abanyarwanda mwabaye mute? Mu bukwe ntimwishima ngo mumareyo, iyo mwapfushire ntimurira ngo muruhuke, muzakizwa nande? Hari ukuntu ibintu byose tubifukirana tukiberaho muri stress, ariko hari ahantu ugera ntuyihishe. Urebye ukuntu abantu batwara imodoka mu muhanda, umuntu agafunga umuhanda gusa ntagende n'abandi ntibagende. Mu muhanda abantu baratukana, umuntu agatukana yazamuye n'ibirahuri ntawe umwumva mu by'ukuri. Mbese kamere zose uzibonera mu muhanda. Abantu bikunda, abantu bahubuka, abantu bavuga nabi, bitegwa nuko umuntu yaramutse. Abantu benshi bafite stress, bafite niba mwarabonye report y'ibitaro by'Indera, uyu mwaka hagiye kwivuza Indera 97,000. Ikirehe ni ibitaro bya district, uyu mu kwezi gushize hagiye kwivuza abantu 2,200. Kandi buko ko ibyo 97 byagiye Indera, twese ntabwo twari twagiyeyo. Ubu hariya mu muryango washira isikana stress, twese tukanyuramo. Abenshi yajwigira. Stress ni ikintu gikomeye. Reka mvuge kuri Yesu nawe. Yesu aza yari aje gucungura abantu, yari azi cyamuzanye, ariko hageze ugabaza Imana ngo niki kikundekesheje. Hageze ubwo abwira Imana ngo umutima urakunze, umubiri uranze. Yageze ubwo abwira Imana ngo niba bishoboka iki gikombe ikindenge. Hajya wowe urinde. Niba Yesu yarageze ubwo avuga gutya, wowe urinde. Umuntu wese yabyawe n'umugore ashobora kunyura muri stress. Hari ubwo umuntu ahura n'umujagararo bitewe n'ibyamubayeho. Hanyuma ingaruka za stress rero, icambere ni indwara z'uruhu. Uko uruhu gwifata rugaragaza niba umuntu afite stress cyangwa ntayafite. Iyo ndiyo ndigisha kukujera stress, nkunda kwerekana hano. Mfite imyaka mike 30, nabyutse nsanga nta musatsi uhari.
kubera stress nari ndimo. Hanyuma bayikira gute? Kuba ntari ndera nikigaragaza ko Imana ishobora gukiza umuntu. Kubera ko ibintu bipfura umusatsi utekereza ko abahangiritse ibintu bingana gute imbere muri wowe. Umuntu agira stress akabyuka umusatsi wose wabaye imvi ntazo yajyamye afite. Umuntu agira stress akibagirwa imfunguzo zifite mu ntoki. Umushobora kumva ijambo ribi ugahita ugira hypertension. Ushobora kugira ijambo ukumva ijambo ribi ukabikiremba uwo munsi. Cyangwa se ukajya wumva ufite umuruho ukabije. Kubyuka gukora ikintu bikanga. Gutanga umusaruro mu kazi bikanga. Ikintu wakora amasaha 2 ukagikora umunsi wose ntucuzuza. Tekereza ku myaka mike nk'iyo mufite utangiye kugira perte ya memoire, ugatangira kwibagirwa, gahunda ukazibagirwa, ni kigaragaza ko stress iri hejuru. Ikindi ni ukunanirwa kugera emotion. Ukabona umuntu yicaye hano bahita akanya n'umwanya ndanga kumiro. Umuntu akabaho yumiwe ntumenye igihe wabikoreye. Cyangwa ukabona amarira arizanye. Cyane cyane abadamu. Cyangwa se ukumva umuntu agize ngo asuje umutima nta na kimwe mu buriho muravuga. Cyangwa se kumva umuntu ari imyoje. Kunanirwa kugera emotion bitegwa nuko ufite umujagararo. Hanyuma ikindi ni ukumva ibintu byinshi ntacyo bikubwiye. Ugafashwa no kuba wenyene, gutaha ubukwe no kuba mu materaniro. Urumva arigiye tuvuga ngo kuki mutaza abo bantu ubwira uze ni bande. Abenshi bafite stress, yumva ko bamwe n'abandi ntacyo bimubwiye. Ikindi hari ubwo bigera igihe umuntu agashidikanya ubushobozi bw'Imana. Hanyuma tugiye kureba ni iki Imana ivuga kuri stress. Icambere Matayo 11:28 haravuga ngo mwese abarushe n'abaremerewe nimuze munsange mbaruhure. Icambere Imana ivuga kuri stress iravuga ngo ntugire ubwoba. Binzanire. Cyakora Yesu yahamagaye abarushe. Abumva bagifite imbaraga zo kwigwariza bo bagerageza. Ariko abarushe bakwiye kuza kuri Yesu akabaruhura. Icya kabiri Imana ivuga kuri stress kiravuga ngo tegereza wihanganye. Zaburi 27:13 haravuga ngo mba nararabye ntizera ko nzarebera kugira neza kuwiteka mu isi y'ababaho. Kwiye gutegereza wihanganye. Icya gatatu tanga imbabazi wirinde inzika. Luka 6:35 haravuga ngo ahubwo mukunda abanzi banyu mubagirire neza, muguriza abantu mudatekereza ko bazabishura, nibwo ingorano zanyu zizaba nyinshi, namwe muzaba abana bisumba byose kuko igirira neza ababi n'indashima. Ukwiye kwiga gutanga imbabazi. Murebe hano mbabwire, kutababarira waguhemukiye ni nko kunywa uburozi wowe ubwawe ugarutegereje ko waguhemukiye ari wazapfa. Subiremo, kutababarira ni nko kunywa uburozi wowe ubwawe hanyuma ugategereza ko waguhemukiye ari wazapfa. Ntaca azapfa. Ntushobora kuzura umwuka wera, ntushobora kwakira imigisha yo mu gakiza, ntushobora gutera imbere, ntushobora kugira ibyishimo ufite umuntu wananiwe kubabarira. Ahubwo bizana indwara zimwe zose twavuze. Cyakane kiravuga ngo reka kwigereranya n'abandi, wowe uri unique mu maso y'Imana. Zaburi 139 haravuga ngo 24 haravuga ngo izi myicarire yanjye n'imihagurukire yanjye umenyera kure ibyo nibwira. Reka kwigereranya n'abandi. Abandi ni abandi, wowe ni wowe. Ibyo abandi bagezeho Imana ishimwe, nawe Imana izaguha kugera ku byawe mu gihe cyawe. Reka kubaho wigereranya n'abandi. Isi uyu munsi ishaka ngo tubeho twigereranya. Hasohotse telefoni imeze gutya, abandi baguze imodoka imeze gutya, abandi bageze kuri ibi, abandi babyaye kangahe, abandi ni abandi, wowe uri wowe. Nubaho wigereranya n'abandi, stress izakwica. Nta migisha izira rimwe. Gatanu, igakumvira Imana ukwigusaba. Haravuga Yakobo 4:7 haravuga ngo nuko mugandukira Imana mugwanye Satani nawe azabahunga. Niwiga kumvira Imana izakubwira uburyo usohoka muri stress. Icya gatandatu bana n'abandi amahoro, igaguca bugufi, saba imbabazi. Uhisha ibicumuro bye ntazagubwa neza, ariko ubyatura kabireka azababarika. Imigani 28
13. Cya karindwi cyagufasha gukira stress ni uguseka no kunezerwa. Imigani 17:22 haravuga ngo umutima unezerewe ni umuti mwiza, ariko umutima ubabaye umutera konda. Dufite abantu mu rusengero baseka ari uko bibagiwe gusa, nabwo babyibuka bakumva bakoze ikosa. Nese niba udasekera hano uzaseka ryari? Guseka barabyitoza, igaguseka igakunezerwa, bizagufasha kubera ko umutima unezerewe ni umuti mwiza, ariko umubabaro, umutima ukomeretse utera umuntu ukonda kunanuka. Hari abantu ngo barakariye isi, barakarira umuhanda, kandi ukurakara niko bazamura ama etage menshi, ukurakara niko birusha Kigali irushaho gusa neza, ukurakara ubuzima burakomeza. Hanyuma bizakomeza amenyo yarashize mu kanwa, bizakomeza imitsi ihagaze, bizakomeza wasetse ukanezerwa, ukabona ukishimira iby'Imana yatanze mu bandi byibuze. Icya 8, ifate neza, itwararika ubuzima bwawe. Abakorinto ba mbere 13:16 baravuga ngo ntimuzi yuko muri urusengero rw'Imana kandi ko umwuka w'Imana aba muri mwe. Niwige gukora siporo, niba uruhugwa n'amazi ushaka ahantu hari pisine ugenda uyicareho, niba uruhugwa n'ibiti ugende kuri Mo Kigali n'ubuntu, ugerageze kwifata neza. Ushobora kuba udafite amafaranga yo kujya muri gym, basi ujye utambuka n'amaguru, bivura stress. Sindiho ndabavura ku buntu. Ujye ubyuka mu gitondo hakonje, niho muranyumva, ujye ubyuka mu gitondo hakonje utambuke n'amaguru. Nyuma y'iminota nka 30 cyangwa isaha uze uryamishije umugongo hasi, kano ugashira hasi. Uzumva ugize nk'agasereri ariko buriho urakira, kubera ko ifite stress wumva hano wikoreye ibiro nka 50. Yani iyo ubwonko bunaniwe kwakira ibyo wahuye nabyo bita byibika hano. Iyo hano huzuye bijya mu ruti rw'umugongo, hanyuma bikajya muri estoma, nyuma bikajya mu mfyiko, ukabure uregera gupfa. Icya 9, menya ibikurakaza ubyirinde. Abefeso 4:3 haravuga ngo gusharira kose n'uburakari n'umujinya n'intonganya no gutukana hamwe n'igomwa byose bibavemo. Ibintu bikurakaza gerageza kubyirinda. Hanyuma ikindi, izera imbaraga z'Imana, yirekere control. Imigani 3:5 haravuga ngo wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, wowe kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Hari ukuntu ibintu byose bishushanya mu bwenge nta Mana irimo. Nigeze gukodesha inzu, hanyuma nyirayo ahita ajya gukodesha ya make kugira ngo asagure hayo kujya. Hanyuma yari umuntu ukuze, arambwira ngo ndashaka inzu yanjye kubera ko bansohoye mu nzu, ndashaka gusubira mu nzu yanjye. Ndamubwira ntugire ikibazo, mfite amafaranga yo kwishura indi, nzinanye n'abakomisiyoneri benshi, mu cyumweru kimwe nzaguha inzu. Iyo nzu twarayishatse ukwezi kose turayibura. Hanyuma rimwe naratashe nibagirwaho ntaho, ntangira gutonganya Yesu, simbyumva ni gutunyima inzu ngukorera, ndasakuza, iranyihorera. Numva ivuze n'ijwi rire audible ryumvikana, irambwira ngo wiringiye amafaranga yawe n'abakomisiyoneri, ariko ntibigeze umbwira ngo ngushakire inzu. Niyo mpamvu urusha ukwezi kose ndara mu cyumba nihana, Mana mbabarire, sinakugishije inama, sinakuyoboje inzira, ishakurikiyeho niki. Bukeye nasanze inzu dukurikirana ikodeshwa ntabizi, nyinyuzeho ukwezi. Ntabwo imigisha yawe iri kure, niko yakutayoboza Imana inzira. Izategereza inaringe banze ipfe n'ubwibone na bya bindi byose, hanyuma igihe uzavuga ati hasigaye nahawe, izahita itabara. Icya 11 ni wige kuvuga oya. Wemera gahunda 5 icyarimwe, nta ubukwe bwose urabutaha, ibintu byose ubiba mu guteza. Ntabwo ugomba kubera hose icyarimwe, ntabwo bishoboka. Ni wige kuvuga oya, cyane cyane ku bintu bigira ingaruka ku buzima bwo mu mutwe. Reka mbaho urugero, mujya mwumva ukuntu mu rusengero dusakuza, icyumba kingana gutya, umuziki ukaba uri hejuru. Insimburangingo zihenze ku isi ni insimburangingo z'amatwi, nizo zihenze ku isi, ntabwo wapfa kuzigondera.
hanyuma aba bana baba ku byuma kuko muri we haba harimo ibisakuza kuruta ibyuma, asakurisha ibyuma ngo acecekeshe ibimurimo. Hanyuma ukicara ukemera ko amatwi yawe apfa, igakuvuga uya. Kubera ko hari umuntu uheruka kwicara iruhande rwa bafre, tubona amaraso anyuze hano, amatwi aturitse kubera bafre yicaye iruhande, igakuvuga uya. Niba uzi ko amatwi yawe adakomeye, sohoka ujye hanze, hanyuma nibarangiza gusakurisha ibyuma winjire. Kubera ko amatwi yawe naturika, urusengero ntigwiteguye kukugurira ibyuma bisimbura amatwi, ndabizi neza. Igakuvuga uya. Niba uba mu bantu mu kigare cy'abantu bagustressa, hakana ntugeyo, igakuvuga oya. Kubera ko ubuzima bw'umutwe, reka mbabwize ukuri, ingwara mbi nabonye ni ingwara yo mu mutwe. Kubera ko ntupfa ntunabaho, nicyo kintu kibi. Hanyuma ikindi, sengera buri kintu cyose. Ikintu cyose wige kugisengera. Yesu yiyamye abantu bavuga ngo tuzajya mu mudugudu w'ibunaka dukora ibi n'ibi n'ibi, ngo hanyuma mujye muvuga ngo Imana nidushoboze. Wige kuragiza Imana buri kantu kose. Ngewe ntabwo Imana nyibonera mu bintu bya hatari, ko yakoze ikintu kinini. Niyo nkeneye amazi yo kunywa, Imana ikayampa mu buryo bw'igitangaza, mbamuna kwiri kumwe nanjye. Ntabwo Imana nyibonera ko yazanye ikintu kiremereye. Imana n'urukundo ni papa, nyibonera mu tuntu duto duto. Hanyuma uburyo bwo gukira, ndagana ku musozo, menya ibigutera stress. Ukwiye kubimenya, nibiki bigustress, nibihe bikomere wagize mu kahise, nibikugwana nabyo. Hanyuma ukwiye gushaka umukansara. Umuntu ari smart mu bihugu biteye imbere aba afite muganga we, afite umusosiyare we, afite umukansara we, afite umunyamategeko we, afite banke ye, yakijijwe aba afite na pasiteri we. Ni itegeko ku muturage wese. Twebwe byose urabyimenyera. Hanyuma ko bitabaho, uriuka Yesu ari Getsemani abwira abigishwa ngo ntimurushije mufata nanjye gusenga byibuze isaha imwe. Murabona aho Imana isaba umuntu ngo ayisengere, wewe waburinde udakeneye wo gutega amatwi. Umubabaro usangiwe uragabanuka, ibyishimo bisangiwe biriyongera. Niba udafite umuntu gutega amatwi, ingaruka zizakubaho zitari nziza. Hanyuma uwo muntu akwiye kuba ari umwizerwa nanone, ugira ibanga, ibyo umuganirije utazabisanga mu muhanda. Hanyuma agomba kuba gufitiye umwanya, agomba kuba ari umuntu ugufasha nyine kubaho. Hari umwana umwe bamubyara ikinyendaro, hanyuma uwo mwana nyine waramurera arakura, ajya gushaka ari kumwe, uwo mama waza gushaka agenda atwaye umwana w'umukobwa. Icyabaye ni iki? Uwo mugabo wa mama wese afata ku ngufu wa mukobwa. Umwana biramubabaza cyane, hanyuma aza gusenga. Agiye mu rusengero ashaka pasiteri ngo mwaturire, aramubura. Nyuma y'igihe kinini amwakiriye, yaramubwiye ngo gira vuba ndihuta. Akubwiye ngo gira vuba wakurikizaho iki? Yahise abanza kwatura icyaha, yakoze avuga ati Imana imbabarire narasambanye. Ahita amubwira ngo nta soni, aho twahereye tubigisha murashaka gukora ibyo bintu. Uwo mukobwa yapfuye kuva imbere ya pasiteri, ahita ajya kwiyahura kubera ko yaraburiye amahirwe aho yari yategereje. Ukwiye gushaka umuntu w'umwizego, kubera ko dufite abashumba ujya kumusaba rendez-vous akaguha amezi 6. Ubwo niba urugo rwakunaniye rwaba rukiriho, niba ufite icyaha waba utarashatura, niba ushaka kwiyahura waba ukiriho. Hanyuma ukwiye kumenya imbarutso. Imbarutso ni ahantu cyangwa ibintu bigutera stress. Ukwiye kubimenya, bizagufasha. Ahantu ugera bikaba ari imbarutso. Bishobora kuba ari ahantu cyangwa ibintu bigutera stress, ukwiye kubyirinda. Hanyuma ukwiye kubaka resilience, kubaka ubushobozi bwo guhangana n'ihungabana. Ukwiye kubaka ubushobozi butuma uhangana n'ihungabana. Ikindi nababwiye ni ugukora ibikunezeza, gukora siporo, kujya muri natire, kuganira n'inshuti wiyumvamo bitagusaba protokole. Kuganira n'abantu bagufasha nyene mu buryo butagusaba protokole. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu, amen. N'umuntu umwe cyangwa urenze umwe abwira Imana ngo Mana ntakubeshe, nifuza kugirirwa neza nawe, nifuza kumfasha muri ubu buzima. Stress iruzuye Kigali, ubuzima, ikiguzi cy'ubuzima kiri hejuru, ariko Yesu aracara umwami. Reka dusenge. Data mu izina rya Yesu, turagushimiye kuri aya manywa,
gukomereka si amahitamo n'ibyago umuntu agira, ariko wowe uri umukiza kandi muri wowe turabatsinzi no kurushaho. Turasengeye buri wese mwami ari imbere yawe, umugirire neza, kandi turasenze abatangiye kugaragaza ibimenyetso by'indwara, kwibagirwa n'ibindi bitandukanye, ubashoboze ubakize, ubarindisha imbaraga zawe. Tuzi kubasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba, izina ryawe rigahabwa icubahiro mu izina rya Kristo Yesu, amen.